Uyu mubumbe dutuyeho witwa isi ni umubyeyi watubyaye turi abana benshi cyane. Uyu munsi tumaze kuba miliyaridi 7 na miliyoni 500. Iyi ni imibare ya Loni yo mu mwaka wa 2017. Uyu mubyeyi witwa isi agomba kuba yaribeshya akatubyara turi benshi kandi ku muvuduko munini cyane, ubirebeye nko mu guhinduka kw'imibereho twahoranye tukiri bake. Abakurambere bacu babayemo mu binyagihumbi byashize yari isaha abantu babyaraga hagati y'abana 4 na 6 mu buzima bwabo bwose. 1/2 cy'abana bapfaga bataragira imyaka y'ubukure. Ibi birumvikana kuko nta nkingo zabagaho kandi babaga mu buzima bubashyira mu byago byinshi bikabahitana. Kuva twatangira kugira ubwenge bwo kwishakira ubuzima bworoshye, no kuvuga kuva mu myaka 10,000 ishize ubwo abantu bavumburaga ubuhinzi, twahise dutangira guhindura uko twabonaga uyu mubumbe. Twahise dusa nabitandukanije nawo, uhita urekeraho kuba inshuti yacu n'inzu yacu, ahubwo uhinduka igikoresho cyacu. Iri ni ryo shingiro ry'iterambere ryose dufite. Twigishije abantu kugira isuku no kwirinda indwara binyuze mu nkingo. Turwanya inzara kandi tuvumbura ubuvuzi bw'ibanze, dutsinda nyinshi mu ndwara z'ibyorezo zahitanaga amamiliyoni y'abantu. Ibi bikorwa by'indashyikirwa twakoze byagize ingaruka zitari zitezwe. Mu koroshya ubuzima nko gukoresha peteroli mu buhinzi, twatumbagije umubare w'abatuye isi. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ku wa kabiri ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2011 nibwo mu isi havutse umwana wa miliyari ya 7. Ni muri Philippines. Nirwo ruhinja rwatugize miliyaridi 7. Uyu mwana nimero miliyari ya 7 yavutse hashize imyaka 12 tubaye miliyaridi 6. Ku isaa 6 z'ijoro zirenzeho iminota 2 ku itariki ya 12 z'ukwa 11 mu 1999 nibwo imibare y'umuryango w'abibumbye igaragaza umubare w'abatuye isi yagaragaje ko havutse umwana wa miliyaridi ya 6. Ni Adnan Nevik. Mu bana bose bavutse muri iryo joro niwe wabatanze ku isi, ahita twuzuza miliyaridi 6. Uyu munsi atuye mu mujyi wa Visoko muri Bosnia, afite imyaka 19 y'amavuko. Niwe nimero ya miliyaridi ya 6. Mu myaka 12 yonyine twari twiyongereho miliyaridi y'abantu. Niki gituma turimo kwiyongera kuri uyu muvuduko ku buryo binatekerezwa ko bwinshi bwacu aribwo buzaduhitana? Ni izihe ngaruka uyu muvuduko w'ubwiyongere bwacu watangiye kugira? Bizagenda bite nidukomeza kwiyongera gutya? Isi zadutunga turi miliyaridi 50. Iki kiganiro cyitwa Waruziko. Ni icya Radio Rwanda, mugikurikira buri ku cyumweru isaa 2 za mu gitondo no kuwa gatandatu isaa 7 n'igice z'amanywa. Hagati y'umwaka w'1950 n'1960 intambara ya kabiri y'isi yari ikirangira, maze abatuye isi by'umwihariko mu Burayi batangira kubyara cyane. Iki gihe bakise baby boom kubera ubwinshi bw'impinja zakivutsemo. Babara ko mu 1960 mu isi yose havutse abana miliyoni 100 mu mwaka umwe. Hari impungenge z'uko aba bana nibagira imyaka 40 y'amavuko bazaba baramaze kwikuba inshuro 2 kubera ko buri umwe muri bo nawe azabyara abana barenze umwe. Mu myaka ya za 60 nibwo abatuye isi biyongereye ku muvuduko utarigeze kubaho mbere. Muri Aziya y'Amajyepfo muri iki gihe hahise hatera inzara ikomeye. Ku nshuro ya mbere nibwo abatuye isi bagize ubwoba bw'ingaruka zo kwiyongera kwacu. Umwanditsi akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Stanford, Paul Ehrlich, niwe watangiye kuvuga ku nshuro ya mbere ko kwiyongera kw'abaturage ari nk'igisasu kizatinda kikaduturikana. We n'umugore we Anne Ehrlich bahise bandika igitabo bise The Population Bomb cyangwa se Bombe P. Natangiye kuzamura icyo kibazo kubera ko nta muntu wakivugagaho. Abantu ntabwo bari barigeze bahuza ibyabaga ku bidukikije n'ubwiyongere bukabije bw'abaturage bacu. Aho niho havuye igitekerezo cyo kwandika igitabo La Bombe P nanditse mfatanije n'umugore wanjye. Mu ntangiriro cyari igitabo kivuga kuri politiki. Bwari ubwa mbere isi itangira gutekereza ko ubwinshi bwacu ari ikibazo kuri yo. Amatsinda y'impirimbanyi nk'iryitwa Zero Population Growth yahise avuka. Umunsi mpuzamahanga wahariwe isi ubusanzwe twizihiza ku itariki ya 22 z'ukwa 4
wizihijwe ku nshuro ya mbere mu 1970 abantu baramaze kumenya ko ubwinshi bwacu ari bwo soko y'ibibazo bishingiye ku bidukikije. Muri uyu mwaka uyu munsi twawizihije ku nshuro ya 48, tuwizihiza ku nshuro ya 40 mu mwaka wa 2010 abatuye isi bazirikanaga ko ubwinshi bwacu ari bwo soko y'ihindagurika ry'ikirere. Uyu munsi ikibazo cyo kuba ubwinshi bwacu ari bwo soko y'ihindagurika ry'ikirere rigiye kutumarisha ibiza ntabwo kikiri imbere y'ibindi mu byigwaho n'abatuye isi, ntabwo kikivugwaho cyane. Nyamara ubwiyongere bwacu ndetse no kurya umutungo kamere kwacu nibyo biri imbere mu guteza ibyago turimo byo kwangirika kw'ibidukikije. Twizihije umunsi wahariwe isi ku nshuro ya mbere mu 1970, twari miliyaridi 3 na miliyoni 700 icyo gihe. Uyu munsi nyuma y'imyaka 48 turi miliyaridi 7 na miliyoni 500, twikubye inshuro zirenze ebyiri mu myaka itarenze 50. Dore imwe mu mibare y'ingenzi irebana n'iki kibazo kuva mu myaka 48 ishize. Kuva twakwizihiza umunsi wa mbere wahariwe isi, tuvugurura ibikoresho twakoresheje ari byo bita recycle inshuro 5 kurusha uko twabikoraga icyo gihe. Kuva icyo gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakubye inshuro 47 ingano y'ibishingwe zakoraga ku mwaka umwe ugereranije n'icyo gihe. Ingano y'imyuka yangiza ikirere twoherezaga yikubye inshuro 20. Kunoza uburyo bwo gukora ingufu byo byiyongereyeho 0%. Izimira rya bumwe mu bwoko bw'ibinyabuzima ryikubye inshuro 400. Ibi byose byabaye mu myaka 48 yonyine. Uyu yitwa John Finney, ni impirimbanyi mu kurengera ibidukikije. Aujourd'hui il y a un consensus. Uyu munsi hari ingingo yemeranywaho n'abashakashatsi, abahanga mu binyabuzima ndetse n'abarengera ibidukikije. Uko twigarura ibice byinshi by'isi niko twangiza ibindi binyabuzima bituye ku isi, dutera izimira rya bimwe mu binyabuzima ku muvuduko utarigeze ubaho kuva habaho izimira ry'ibinyabuzima rya 5 ryakuyeho za dinezoro. Igitandukanye uku kuzimira kw'ibinyabuzima k'uyu munsi n'ukwabanje ni uko iry'uyu munsi riterwa n'ubwoko bumwe bw'ibinyabuzima ari bwo twe. Ishami rya Loni rishinzwe kurengera ibidukikije rivuga ko ubuhinzi n'ubworozi bwatumye zimwe mu ngagi zo mu misozi zizimira mu bice bimwe na bimwe by'isi. Aho zabaga barahahinze banahashyira inzuri. Ushobora kutaza kubyemera, ariko buri minota 20 ubwoko bumwe bw'ibinyabuzima, ni ukuvuga ikimera cyangwa se inyamaswa, burazima bukava ku isi burundu. Abantu turi ibinyabuzima byihariye kubera ko uburyo bwacu bwo kurya ntabwo bugenwa na apeti cyangwa se ubushake bwo kurya dufite. Inzovu yirya byinshi uko byagenda kose, ntabwo igihindura buri gihe irya byinshi, ariko abantu bashobora gufata icyemezo cy'ingano n'ubwoko bw'ibiryo bari burye uyu munsi. Bafata icyemezo ku bunini bw'inzu bubaka n'ingano n'ubwoko bw'ibindi byose bashaka. Nta rugero ntarengwa rw'ibyo abantu barya rubaho. Buri munsi barabihindura kandi bagakora ku buryo babibona batagize ikindi kinyabuzima batekerezaho. Iyo abantu bafitiye imyitwarire n'imibereho babaye benshi, bakagera nko kuri miliyaridi 7, hahita hatangira kubaho ingaruka nk'izo buri wese muri twarimo kubona uyu munsi. Uyu munsi twese dutunzwe n'umwenda. Ibyo dukeneye ni byinshi kurusha iby'isi itanga. Ingano y'amafi dukeneye inyanja ntabwo ziyafite. Uyu munsi niyo igipimo cy'ubwiyongere bw'abaturage cyagabanuka, ntabwo byabuza abantu kubyigana no kuba benshi mu isi. Buri mwaka nibura abantu miliyoni 50 binjira mu kindi cyiciro cy'imibereho. Icyiciro cy'abantu bashobora kwibonera imibereho iteye imbere bagatangira kubaho nk'abandi bose bateye imbere. Aba ni abarangiza amashuri bakajya mu mijyi, bakava ku myumbati bagatangira kurya imigati. Ababona amafaranga bakagura amamodoka, n'abandi bose bazamuka mu ntera bari muri iyi mibare. Iyi ni intsinzi y'iterambere ku bukene, ariko kikaba igisasu gishobora kuzaturikana igisekuru cyacu. Birasa naho uyu mubumbe urimo kutwoherereza ibimenyetso by'igisasu. Bwana Jamie Morrison ni umuyobozi ushinzwe ubukungu mu ishami ry'ishoramari mu ishami rya Loni rishinzwe ibifungurwa mu isi. Ubuhinzi nibwo bwakunze guhura n'ingaruka zikomeye z'ihindagurika ry'ikirere. Turi mu bihe aho dukeneye ibiribwa kurusha ikindi gihe icyo ari cyo cyose cyabayeho mbere. Dore impamvu 3 z'ibi Morrison yavugaga. Iya mbere ni ukwiyongera kw'abatuye isi. Impamvu ya kabiri ni ukwiyongera kwa mikoro y'abantu batuye isi, aho mu isi abantu bari hagati ya miliyaridi 2 n'eshatu bagerageza kuzamuka mu ntera mu mibereho no kwihaza mu biribwa, cyane cyane bashaka kurya amatungo yorowe kijyambere mu buryo busenya isi, inka zorowe kijyambere hakoreshejwe peteroli. Impamvu ya gatatu mu zidutera inzara ni ibikorwa byo gukoresha ibiribwa mu gukora ibicanwa nka peteroli. Ibinyampeke bikoreshwa mu gukora essence yakuzuza imodoka nini ya 4x4 bishobora gutunga umuntu umwe mu gihe cy'umwaka wose.
ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa mu isi rivuga ko kuva uyu munsi kugera mu mwaka wa 2050 umusaruro w'ubuhinzi mu isi uzaba wariyongereyeho 70%. Uyu munsi dukoresha ingano ya peteroli mu buhinzi kurusha ikindi gihe twabayeho. Kimwe mu bibazo bikomeye tuzagira kizaba ingano y'ubutaka. Uyu munsi bimwe mu bihugu bikize nk'Ubushinwa, Korea y'Epfo cyangwa se Ubuhinde batangiye kugura ubutaka bwo guhingaho mu mahanga. Oxfam ivuga ko kuva mu mwaka wa 2001 ibihugu biteye imbere byaguze, byakodesheje cyangwa se byatiye ibirometero kare miliyoni 2.26 by'ubutaka mu bihugu bikennye. Buri mwaka isi yakira miliyoni 78 z'abaturage bashya. Aba ni abana bavuka buri mwaka. Aba ni abantu b'inyongera baba baje ku isi kuzahanganira ibiribwa n'isoko ry'umurimo. Nk'aho ibi bidahagije, abaturage barenze 1/2 cy'abatuye isi bo mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bafite imyaka y'ubukure, bafite imyaka iri munsi ya 28 y'amavuko, bivuze ko bari mu myaka yo kororoka. Bitewe n'amahitamo y'urwo rubyiruko, umuryango w'abibumbye uteganya ko mu mwaka wa 2050 tuzaba turi miliyaridi ziri hagati y'8 n'10. Uyu munsi niyo mwese abatuye isi mwafata icyemezo cyo kutazarenza abana babiri, ntabwo tuzabura kuba miliyaridi 8. Iki kibazo cy'ubwiyongere bw'abatuye isi kigira ingaruka zikomeye cyane ku bana n'abagore. Uyu yitwa Brian Dixon, ayobora umuryango mpuzamahanga wo kuboneza urubyaro witwa Population Connection. Quand le grand public a pris conscience que la population augmentait à une vitesse abantu bakimenya ko umubare w'abatuye isi wiyongera ku muvuduko ukomeye, batangiye guteganya ko ejo hazaza atari heza. Isi yahise ihindura imyitwarire, maze abagore benshi bayoboka uburyo bwo kuboneza urubyaro. Icyo gihe umuvuduko w'ubwiyongere bw'abaturage wahise ugabanuka cyane. Et on s'est dit, le problème est plus ou moins réglé. Gusa muri iyi minsi Loni yasubiyemo imibare yayo y'agateganyo ivuga ko yongeye kuzamuka. Kuva mu binyacumi bike by'imyaka bishize, ibiganiro ku bwiyongere bw'abaturage bisa n'ibyashyizwe ku ruhande, ahanini bitewe n'uko iyi ngingo itanga isura mbi by'umwihariko kuri bimwe mu bihugu byagiye bikoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro ku baturage babyo ku ngufu hagamijwe kugenzura ubwiyongere bw'abaturage babo. Iyi ngingo kandi yaretse kuvugwaho cyane kubera umusaruro munini wavuye mu kuboneza urubyaro, kuko mu isi yose igipimo cy'ubwiyongere bw'abaturage gisa n'icyagabanutsemo 2 kuva mu myaka ya za 60. Mu bihugu biteye imbere nko mu Burayi no mu Buyapani, uko kugabanuka kw'abaturage guherekejwe n'ukwiyongera kw'abasaza byatangiye kubonwa nk'ikibazo ku bukungu. Hari ibihugu bimwe biha amafaranga abaturage babyo bemeye kubyara. Inyungu iri muri ibi ngibi ni uko abana bavuka ari benshi, ari nako umubare w'abantu bakuru b'ejo hazaza wiyongera. Abantu bakuru b'ejo hazaza nabo bana bavuka, kandi abo bantu bakuru b'ejo hazaza nibo bazishyura amafaranga yo kwita ku bakuze bari mu kiruhuko cy'izabukuru. Nyuma y'Ubushinwa n'Ubuhinde, igihugu cya gatatu gituwe n'abaturage benshi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Miliyoni 328 ibihumbi 286 n'abantu 400 ni imibare ya Loni yo mu kwezi kwa kabiri muri uyu mwaka. Ibihugu byose biteye imbere, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibirusha umuvuduko mu kwiyongera kw'abaturage. Ushyizemo n'abimukira, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zunguka abaturage miliyoni 2.700 buri mwaka. Ibi birumvikanisha havuye miliyoni 4 z'abantu mu myaka 2 yonyine, kubera ko Amerika yari ituwe n'abantu miliyoni 324 mu 2016. Gusa ikibazo ntabwo ari imibare, ikibazo kiri ahandi. Si tous les habitants du monde abatuye isi bose baramutse babayeho nk'abanyamerika uyu munsi, byadusaba indi mibumbe nibura 6 ingana n'isi kugira ngo tubone umutungo kamere uduhagije. Nimvuga imibumbe, wumva umubumbe wose uko wakabaye hadasigaye n'akandi kanya na gato ko guturaho ibindi binyabuzima. Haba mu mibare, haba no mwishyirwa mu bikorwa, ibi ntibishoboka. Ibi ni nabyo bitera impaka z'urudaca zihoraho, aho ibihugu bikize bihora bitunga intoki ibikennye bivuga ko ikibazo ari byo giturukaho kubera ubwiyongere bw'abaturage babyo. Ibihugu bikennye nabyo bisubiza ko ikibazo gishingiye ku busumbane. Mwebwe mukize mukwiye kugabanya kurya byinshi n'ibidakenewe. Ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bihita bisubiza biti nimukore nkatwe. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikenera guhanga imirimo mishya 150 buri kwezi kugira ngo miliyoni zirenga 2 z'abaturage zakira buri mwaka bashobore kubaho. Ikibazo nuko ingano y'ubukungu n'izamuka ryabwo isa n'inyuranya n'imibereho y'abaturage. Buri gihe iyo babari igipimo cy'ubukungu banashyiramo bimwe mu bikorwa bihitana ubuzima bw'abaturage nk'ubucuruzi bw'itabi ariko byinjiza amafaranga. Muri uyu mwaka ubukungu bwacu bwarazamutse, nta kibazo kuba haravutse abana 1000 b'inyongera. Nyamara ubwo bukungu bwazamuwe nuko abantu 500 baguze itabi rizabahitana mu myaka 10 iri imbere.
mu bukungu ishyamba nta kintu rimaze igihe cyose ibiti byaryo bitaratemwa. Ingingo yo kuba tutazashobora guhumeka iryo shyamba nirivaho nta gaciro ifite mu bukungu, nta n'uyitekerezaho. C'est le monde vu par un économiste. Uko niko isi ibonwa n'umuhanga mu by'ubukungu. Ariko uramutse uvugishije umuhanga muri siyansi, yaba ukora mu kurengera ibidukikije, ibinyabuzima, ihindagurika ry'ikirere, ubuhinzi cyangwa se amazi, uzasanga isi ayibona ukundi. Bo babona ko iyi si tuyikamuramo ubushobozi bwose ifite. Uburyo bwacu bw'ubucuruzi bwubakiye ku kinyoma, bukemura ibibazo by'uruhande rumwe. Ibyo rero tugomba kubikosora, bitaba ibyo bikatwerekeza mu gihombo mu birebana n'ibidukikije. Ça va nous mener à la faillite écologique. Yitwa Lester Brown, yashinze ikigo kirengera ibidukikije cyitwa Earth Policy Institute. Bamwe mu bahanga mu bukungu bagiye bahimba amahame uyu munsi arimo gusubirwamo. Nk'uwitwa Julian Simon yari afite impamyabumenyi y'ikirenga mu bucuruzi, akigisha amasomo y'ubukungu muri kaminuza ya Illinois muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gitabo yise The Ultimate Resource avuga ko abantu ari wo mutungo kamere w'ibanze isi ifite. Uko abantu ari benshi niko hari ba Einstein n'abandi bahanga benshi bo kuvumbura no gukemura ibibazo by'abantu. Gusa kuri bamwe mu barebaho ibintu by'uyu munsi, ntabwo wakemura ibibazo by'abatuye isi urerera ba Einstein mu mijyi nka Lagos muri Nigeria. Yanditse ko dufite ubumenyi n'umutungo kamere uhagije kugira ngo twiteze imbere mu myaka miliyoni 7 igiye kuza. Ariko ikibazo nuko niyo abatuye isi bahera ubu ngubu biyongeraho 1% ryonyine, mu myaka miliyoni 7 isi yabituwe n'abantu calculatrice isanzwe yagorwa no kubara. Ikibazo gikomeye nuko n'abari ku isi uyu munsi batabayeho neza, ku buryo gutekereza kongera abandi bantu ku isi bitaba ari igitekerezo cyiza. Ibihugu birebwa n'ingingo maze kuvuga twese turabizi. Ethiopia, kimwe mu bihugu bifite umuvuduko munini mu izamuka ry'ubukungu muri Afrika, ituwe n'abaturage miliyoni 102. Muri bo 70% bafite munsi y'imyaka 30 y'amavuko. Mu 2050 bazaba ari miliyoni 240. Ingaruka z'ibi zigaragara cyane mu mijyi minini ya Afrika. Ntabwo zishingiye ku mubyigano w'abantu gusa, ahubwo zinashingiye ku mubare w'abantu basabiriza bahari. Uzahumwe muri b'amafaranga urebe umubare w'abakuzuraho. Abenshi ni abagore bafite abana. Dore impamvu zitagaragara kenshi zitera ibi byose. Uyu ni Madame Laura Scott, yanditse igitabo yise Two is Enough. Babiri gusa barahagije. Quand on repense aux années 50, iyo usubiye inyuma mu myaka ya za 50, ubona ko umugore yagombaga kuguma mu rugo akita ku muryango we akanarira abana, mu gihe umugabo yagombaga gukora kugira ngo bashobore kubona ikibatunga. Ukuvumburwa kw'ibinini byo kuboneza urubyaro mu myaka ya za 60 byabaye ibihe bikomeye ku bagore. Abagore bahise babona uburenganzira bwo guhitamo igihe ndetse n'umubare w'abana bazabyara. Bari babonye ubushobozi bwo gutinza igihe cyo kubyara, bakabikora ku bushake bwabo, kandi benshi barabikoze. ce que beaucoup ont fait. Ikibazo nuko umuryango cyangwa se societe tubamo ukibona ko bishoboka kubona uburenganzira bwo guhitamo kubyara cyangwa se kutabyara, kubyara umwana umwe cyangwa se 7, wahise utangira kubirwanya. Iyo uhisemo kutabyara bitekerezwa kudakunda abana. Mu bihugu byinshi hari abagore bifuza kwifungisha burundu. Iyo afite munsi y'imyaka 40 y'amavuko biramugora. Abaganga bahita bamwohereza gushaka abahanga mu mitekerereze kugira ngo bamuganirize kuri iyo ngingo mu gihe cy'umwaka wose akabiyishyurira. Ndetse rimwe na rimwe bashobora no kukubwira ko ukiri muto ushobora kuzakenera kwisubiraho. Icyo cyemezo ntabwo ari cyiza. Nyamara nta muntu usaba ibisobanuro umugore uhitamo kubyara abana 3 ariko uhisemo kutabyara n'umwe, byanze bikunze biba bigomba kwibazwaho ibibazo n'abumvise iyo nkuru. Hari n'igihe biba ngombwa ko atanga ibisobanuro. Muri make, imico yacu nayo iri mu byatugize benshi ku isi. Tuba mu muryango urangwa no gukunda guhuza ibitsina, ariko ibitsina ni ikizira, ntibivugwa mu ijwi riranguruye. Ntidushaka ko abana bacu bumva aho bivugwa. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abantu 40% batwara inda ni abatwara zitifuzwa. Mu bihugu byose byo mu burengerazuba bw'isi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zifite umubare munini w'abangavu batwara inda, kandi muri leta nyinshi ntabwo byoroshye kujya muri gahunda zo kuboneza urubyaro uri umwangavu. Hari ubushakashatsi bushya bugaragaza ko abagore miliyoni 215 mu isi yose bifuza kugira abana bake, ariko ntibakoresha uburyo ubwo ari bwo bwose bwo kuboneza urubyaro bitewe n'umuco no kubura amakuru. Benshi babyanga kuko babwiwe ko bigira ingaruka ku buzima, kwabo bashakanye batabishaka, cyangwa se ku idini ryabo ritabibemerera. Ishami rya Loni rishinzwe abaturage UNFPA rivuga ko abagore bose bo mu isi babashije kugenzura uburumbuke bwabo
abatuye isi bagabanukaho 28%. Umubare w'abana bapfa bavuka n'abagore bapfa babyara wagabanuka. Every day 800 women and more than 20,000. Uyu yitwa Ban Ki-moon, yahoze ayobora umuryango w'abibumbye. Buri munsi isi ipfusha abagore 800 n'abana barenga 20,000 ku mpamvu zakabaye zirindwa. Buri minota 2 umugore abura ubuzima azize igikorwa cyakabaye gifatwa nk'umugisha n'ibyishimo. Amamiliyoni y'abagore nta bushobozi bafite bwo guhitamo niba bazagira abana ryari cyangwa se bangahe, kubera ko badashobora kubona uburyo bwo kuboneza urubyaro. Because they lack modern ways of contraception. Muri make abakeka ko abanyafrika bakennye bakunda abana benshi baribeshya. Afrika yose itakaza abagore 350,000 buri mwaka bapfa babyara. 13% muri aba bazira gukuramo inda mu buryo butari bwo. Kubarengera uburenganzira bw'abategarugori, ikibazo ntabwo ari ugukuramo inda, ikibazo nuko nta buryo buhari bwo kwirinda ko abantu bakenera gukuramo inda. Madame Martha Campbell yigisha muri kaminuza ya California. Les femmes sont considérées dans tous les... Inshuro nyinshi abagore bahohoterwa mu buryo bwo gufatwa nk'imashini z'imyororokere. Mu mico imwe n'imwe ya gikene ikigendera ku mahame ya kera, abagore ntibagira ikibaranga. Bikaba bibi cyane noneho iyo batabyaye umuhungu. Et c'est encore pire si elles n'ont pas de fils. Mu bihugu bitari bike bikennye, mu muryango abana b'abakobwa barya nyuma kandi bakarya bike kurusha abandi, bakabyuka mbere y'abandi kandi bakaryama nyuma y'abandi. Nibo bakora imirimo myinshi kurusha abandi kandi nta jambo bagira ku buzima bwabo. Hari n'imico bafatwa nk'imitungo y'abagabo, bagatangwa ku ngufu ngo bajye gushyingirwa ku myaka 9 cyangwa se 10, bagashyingirwa ku bagabo bafite imyaka 40, bakazabyara bakiba bangavu, ntibazigere bagira amahitamo na make ku buzima bwabo cyangwa se ku mubare w'abana bazabyara. Muri iyi si abantu 70% babayeho mu buzima bubi n'ab'igitsina gore, abakuru cyangwa se abato. Hari abahanga bavuga ko niba isi ishaka gukemura ikibazo cy'ubwiyongere bw'abayituye, igomba gushaka uburyo iha abagore uburenganzira. Benshi basa n'abafungiranywe mu nshingano n'amategeko sosiyete yabafungiranyemo. Umuryango n'amadini bibabwira ko badashobora gufata icyemezo ku mubare w'abana babyara. Nk'urugero, ubukristu bwabaye ingufu zikomeye ku byemezo abantu bafata kuva kera, bitewe n'uko ubukristu bwaje mbere y'uko haba impinduramatwara z'inganda n'ubumenyi, kandi abanyaburayi mu gukoroniza isi bakaba barabigishaga ubukristu mbere y'ibindi byose, bakababwira ko bagomba guharanira ubukristu mbere y'ubundi burenganzira bwose. Byatumye amwe mu mahame n'inyigisho za gikristu zigira ingaruka nyinshi cyane ku basanzwe bakennye. Kugira ngo ibingibi ubyumve neza, biragusaba gusoma mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 28. Imana ibaha umugisha irababwira iti, mwororoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Ngiri itegeko ryo muri Bibiliya twubahirije tukarikurikiza inyuguti ku nyuguti kurusha andi yose. Bigomba kuba ari nayo mpamvu amadini adashyigikira umuntu wese wifuza kuboneza urubyaro akoresheje uburyo bwavumbuwe n'abantu. Vatikani ifite umwanya uhoraho wo kuba indorerezi muri Loni. Ni umwanya uhabwa ibihugu bitari ibinyamuryango bya Loni ariko byifuza kugira uruhare no gukurikirana bimwe mu bikorwa by'uyu muryango. Kiliziya Gatolika y'i Roma niryo dini ryonyine rifite uyu mwanya mu muryango w'abibumbye. Iyi ni ingingo iherwaho n'abaharanira ibyo kuboneza urubyaro, bavuga ko Kiliziya yashyize igitutu ku muryango w'abibumbye ngo ugabanye ibikorwa byo gushyigikira uburyo bwinshi bwo kuboneza urubyaro. Bigomba kuba ariyo mpamvu bigora abagore kuboneza urubyaro igihe uwo bashakanye atabyemeye. Ingingo ifatwa na bamwe nko kubuza umugore uburenganzira, kuko umugabo ashobora kwanga kwemeranya n'umugore kuboneza urubyaro kubera ko umugabo yifitemo imico yo guhohotera abagore. Vatikani ishinja inama mpuzamahanga yize ku baturage n'iterambere yabereye i Cairo kuba yarafatiwemo ingamba zibangamira umuryango ikanasenya amahame ya gikristu. Ni inama yabaye mu kwa 9 mu 1994 ifatirwamo ingamba zigamije kubungabunga uburenganzira bw'abari n'abategarugori. Ingamba zirimo gusubiza abana b'abakobwa uburenganzira bwo kwiga kubera ko umukobwa wize ashaka umugabo bitinze akazabyara abana bake bazagira ubuzima bwiza. Babyise les filles. Mu bihugu byinshi bikennye, serivisi nyinshi z'amabanki ziba zigenewe abagabo. Munsi ya 1% by'inguzanyo zitangwa mu mabanki nizo zihabwa abagore. Nyamara 100% by'ibyo umugore yinjiza abikoresha mu gutunga abana be, mu kubavuza cyangwa se mu kunoza imibereho yabo n'umuryango we. Bavuga ko kudafasha abagore no kutabaho uburenganzira bitumvikana ku bantu bavuga ko bajijutse, ndetse biranatangaje kubera ko abantu bavuga ko basobanukiwe iby'ubukungu ndetse bashaka gutera imbere, nyamara bagaheza 1/2 cy'abatuye isi mu bikorwa by'iterambere, bakabuza 1/2 cy'abatuye isi gutanga umusanzu wabo. Bitekerezwa ko umunsi umwe
umubare munini w'abagore bazagira uburenganzira bwo kujya ku ishuri bakiga gusoma no kwandika bakamenya uburenganzira bwabo. Uwo munsi nugera nibwo abantu bazatangira kuvuga ko babonye umuti w'ubwiyongere bukabije bw'abatuye isi. Ni naha dusoreje ikiganiro wari uzi ko cyo kuri uyu munsi. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.